kwa kundi bavuga ngo mbega umwana mwiza bakubyinirira nkarira atari bukame ahubwo muri main nubundi ariyo nitwaga mu muziranenge noneho muri 2017 uwiteka nkurira ibikomeye cyane bitarinjira muri steamade ariho abantu benshi bamenyeye ego n'abakarasi mwirongo dore wa muzungu kazaraje ya kabiri natashye ndira ndagenda uwo munsi naciye ikitwa ukurikiye mo reacts media ndizera ko wamaze kugubwa neza wamaze gukora subscribe kera ongera ubwire nundi na mugenzi wawe kugira ngo abashe kujya abone ibiganiro tukugezaho kora share maze ubashe kubona natwe gende TK Big Sister Mama Africa nsigaye narongeyeho Queen of the Mic uzanya mburira izina azaze yitwaje byinshi cyane reka mwibutse ko TK n'inshutize n'abafana n'abakunzi bari mu gikorwa cyo gusura abana kwa muganga abana rwore muri pediatrie ubasha kwitanga uko ubishoboye nimeriraho hasi kugira ngo tubashe gusangira nabo iminsi mikuru turi gusatira mu kwezi kwa 12 harabana barwariye kwa muganga ugasanga ababyeyi babuze kwa mukura kwa muganga ko babuze amafaranga kwishyura ibitaro abandi nta mitiwel abandi nta myenda abandi nta transfer tuzabasora igikorwa cy'urukundo tubashe kubana na botike na team ya Morex Media tuzaba turi kumwe na twasuye urugo rwa Janet Bahavu muraho tuzina giza kwanza Bahavu bisobanura iki urakoze cyane cyane izina rya papa nkuko wakuva nka kabendera Bahavu urangiye nyavuga ngo se ni ya mibavu bavuga ihumura neza. Yo. Nago siko ama parfait mu kirego natwe mibavu. Ndabizi. Ariko bahavu nyine nta hanure ni mibavu. Ariko nzabihuza ubwo. Kumbe numva bishobora gura. Isoroma biryoshye urumwana wa kangahe? Ndumwe na wa kabiri. Iwanyu. Sister wawe cyangwa brother? Hejuru hari umukobwa no hasi yange hari abakobwa bane. Kuko turi batandatu turakobwa batanu n'umuhungu umwe eh n'umuhungu uwo muhungu niwe muto ani unkurikira no muvuga butumwe ukomeye cyane ahubwo benshi bamusure kuri YouTube channel yiwe yitwa Eric Bahavu eh Eric Bahavu ndumva iyo link yageze kwibona hani tambuka eh no muvuga butumwe ni meza turashimye by the way felicitation filime impanga ni nziza ariko najya ngo banze umbwire uri kame cyangwa uri keza hano twicaye rero ubu ngubu sinkijwe nyine njya kuvuga ngo ndi kame ndi keza ariko mu minsi zasha buri muntu wese arahita bimenya eh urahita menya uburiyo ni buri kame cyangwa uri yego uriyasera kuko urumwe mu bantu batumye nkunda kuri filime nyarwanda kuko nakunze impanga nkajya nyireba n'izindi link zaza nkareba ariko impanga meruka kureba ntabwo muraduha episode nshyashya ndaza kubaza Fred impamvu kuwa gatandatu izazaho kuko kwa gatandatu nibwo yajeho eh yindi zaza kwa gatandatu itegeze kwa gatandatu yes impanga yageze kuri season ya gatatu episode ya 17 yeah niza soka urumva ko mbambizi mwa kumbi gikombe uba wakurikiye uzuru wantunguye bwa mbere umbwira nyine ngo waranyandikiye kuri Instagram sinagusubiza ukwiye kitansubije niki kandi giye mfite ibitekerezo nari nago wow nago ibitekerezo by'ukuntu ugomba gukora filime TK ari wa filime yacu numva bimuze ku mutima agategereza ahubwo mbye mwaploadinga kae hararyama nkareba ibiri bubere hariya ese keza aravamo mama we ibanga ese kami aho bamufungiranya zavayo urumva ko byose mba mbese ndagukunda cyane amakuru yawe sheni mere inyuma kwa muzehe Bahavu muri abana batandatu Janet yarameze ati gute umwana gute mu bandi bana wakuze nge mbaje nari meze ntambi kugira mu masegonda 30 kugabyo ndisobanuke muti mbere ya mariage warumeze gute mu bandi bana mu wanyu kwa muzehe Bahavu ntabwo turajya kwa Fred kwa muzehe Bahavu no shaka kureba wa mwana wa kabiri bavutse se yari akubagana ku ishuri mu rugo barumuna be bararwana nibyo shaka kumenya kubera twara abakobwa benshi ntago wasangaga hari amahani wapi nibaza ko bibaho cyane nibaza ko bibaho cyane mu bana b'abahungu aribo barwana niki namenye ubwenge nisanga cicetse cyane ariko ngira isoni n'ubuse ubyarahindutse sister wanje nkurikira tujye tubisubira mu nyine tugasika byatari yarakubaganaga cyane nkahura nica ahantu hamwe niba mama nyicaje hariya akabazi ko ari buhansange
ubwo umuntu rero ngo aje nk'umurugo kundeba isoni zikanze zikanyica wakomeza ugwa kundi bavuga ngo mbega umwana mwiza bakubyinirira nkarira atari bukame ahubwizwa neke nyine negiraga isoni cyane hanyuma ngire ngo ni naho bakura bamvuga ko nirye kuko njya mbona abantu benshi bagira isoni ukuntu bavuga bitandukanye ya rero wasanga ariho babikura rero nagiraga isoni ariko buse ikindi nakora kandi ngo ndashaka ko dusa ariko tugomba kudasa nitera yazuka ndeka numve ubuse niga primaire ukure cordon nonko siko cordon ni kugasaraba muri karitsiye iwacu oya kugasaraba ni kanombe ni kanombe ariko ikiganiro zikumbe bonge zakibona cyane Bebe naru muhanga uzibeshyiza n'amanota mabi. Urumva ntago rero nategaga bisi ngewe. Navaga mu rugo nkuko wava hano ujya hara ku muhanda kwiga. Ni hari hafi cyane. None wose wari sepa uhonuranyije primaire byibuze. Batangije primaire. Batugomba kwiga na secondaire. Mba ngiye muri secondaire. Y'amanota nagize mu rugo baraserebye. Bati he? Mama rishima. Si mu cyiciro cya kabiri se ne natsinze. Nari hafi aho nanjye byarantunguye. Ariko cya mbere, cya kabiri, cya gatatu n'icya kane. Tuzi ko waraje mu cya kabiri naho ari amabuye. Yee baba we mana byabaye igitangaza gikomeye. Ahubwo batsinze nabonaga batishimye. Njye nagurutse karitsiye nayimaze na bose mbabwira amanota nagize. Ubwo na segonde mbona ndayitsinze uri imyaka 6 urwana nakwakunda nyine ubwo rero byo nize ntaho igihe kinini kubera ko ntago narwaragurikaga kugera muri internet byarangoraga nagiye muri internet niga mu wa gatanu mu gatandatu segonde mbona ndatsinze segonderi ndasoza nuko yes urakoze cyane aho yagomba kugira ubwenge nk'ubwase ni ukuri amfashe uwiteka we ni ukuri umfashe papa we afite ubwenge cyane mu buryo bwose ni umuhanga ni umunyabwenge ya ubwo ngo turamuzaho nyuma turacyari muri bwa buzima urize segonderi urayirangije wicaye mu rugo n'abandi bana waje gutekereza cyangwa se watekereje ryari kwinjira muri sinema nabitekereje muri ni muri 2015 ari nabwo nyine natangiye kujya mu casting atandukanye nta nyiri muto ntabwo natekerezaga ko nzaba umukinnyi wa filime ko ntago byari biri mu nzozi zanjye rwose ariko muri 2015 igihe nabitekereje nibwo nabyinjiyemo kubw'amahirwe 2016 birampira mbona filime ya mbere nkina ndi main actress yitwaga umuziranenge yego nari main n'ubundi ariyo nitwagamo umuziranenge noneho muri 2017 uwiteka nkorera ibikomeye cyane bitarinjira muri steamed ariho abantu benshi bamenyeye ego ubwo muri steamed namazemo imyaka ine nibwo nasohotsemo kugeza muri 2020 ubwo ni imyaka itatu ni imyaka itatu ya ntaninjira rero mu mpanga series mbere kujya mu bya filime wabanje gukora iki nk'umukobwa wishakisha nk'umukobwa ubanza gukora kuko iyo ugiye kugera ku nzozi zawe hari ibintu byinshi biba biri behind waba warabashije gukora nashatse tuzi twinshi ariko mbere yuko njya muri filime ubwo akazi ka hafi naba narakoze ntabwo nigeze ngira amahirwe igiye gukorera umuntu kuva narangiza segonde nta kazi nigeze mbona ko gukorera umuntu na rero muri iyo 2015 n'ubundi byansanze ndiho ncuruza inkweto zo naranguraga Kimisagara nkazacururiza n'uri ku Gasaraba handi nakubwiye bitansa bitike itike wafataga yo kujya Kimisagara gusa yo kujya Kimisagara gusa
mufta zonda pa kimisagara nkagaruka nko muri aya masaha cyane sinkweto weza kunanira kuzicagwa gucagura inkweto ntabwo ari cyo buri kiba gikomeye gucagurira hariya ikiba gikomeye ni uburyo winjiramo akavuyo kaba gahari umubyigano urenze kwemera noneho bakabona ngana gutya nkawe iyanzobe yawe yaka Yaba we barvuga na bakarase ngo ngo dore wa muzungu kazaraje ngo ngo narahageze kubwa amahirwe barankundira bakazi bazakumfasha ariko urumva nko mu cyumweru cy'ambere nari ntaramenyera nabo bataramenyera gusa bikabatungura bikabatangaza kumbona noneho nyuma bakagenda bamfasha nyine muri ya wa mubyigano ariko haba harimo n'abamama bakuru bakuruta handi nyine uhita wumva ngese ndinda utaza kurangura hano ugahita ubimenyera wabikoze igihe kingana iki ninkamezi hagati y'umunani n'icyenda ego nyuma kuva mu gweto wagiye he nibwo nahise ninjira muri sinema kuko nahise abantu bansangaga ku muhanda byarabatunguraga nyine kuko nazishyiraga nta gatebe nabaga nazamukanye narazaga nkagenda ahantu hari saro ziri kugasaraba ku muhanda nkagenda ngaterekaho ngo ngirira neza bakayimpa hafi aho ubwo nkicara nike noneho kugira ngo zitandura nkashiraho umufuka nari narakase umufuka imifuka nyine nkazajya nkikata gutya kabiri kugira ngo ibe miremire nkaziterekaho noneho abantu benshi bakahansanga mana we sigutu ni zawe kuno rero tumwe ukamupima neza urunaya ukabakagabanyisha utayarengera ndashimira cyane umama witwa mu Masentia ukora inzara nabaga ndaho akankora inzara ego akambwira ati ntugase nabi hose nyine hari ukuntu wenda imisatsi bidakoze hari iki noneho akavuga ati nyine ugaragare nk'umukobwa w'umusirimu mana we nyine imana imuha umugisha imana igumisha amasenti ndabyibuka cyane n'umumuhunda arankunda n'ukuri noneho ubwo arangiye ubwo nkicaraho n'abantu bakaza bakavuga kumukobwa mwiza wajya ugashaka akazi ahandi ariko nari maze imyaka myinshi urumva ni hari muri 2015 narangije muri 2012 imyaka hafi itatu yego nta n'ubundi nshaka akazi ntakabona nta niga ngo uzajye nushaka akazi biki n'ibiki nyine nkumva ntago bazi ibyari byo ngo bazi byawe kuko ni kenshi ahantu hanze ni gushaka akazi sinzi niba hari ahantu nigeze kubivuga ntanga gusubiramo shaho inkuru navuze ntano bambaye injajwa sinzi niba hari ahandi nabivuze ubwo nyine barihangana bwa nyuma ahantu nashatse akazi ni makampani abiri bwa mbere barambwiye ngo woherejwe nandi avuga ntawe ariko naradepoje mwana namuhamagaye ngo nze muri interview ngo mwicara hariya turakubwira saa moya utwe twageze saa moya ubwo bari batangiye kutwakira nka saa mbiri abandi bamwe barakora abandi turagumanaho abakoresha interview bajya kuri lunch baragaruka mpaka saa kumi ntitwanayikora ngo tuzabahamagara mugaruke ndavuga noherejwe nandi kuko byangumyemo ndangije iya kabiri
ya kabiri natashye ndira ndagenda uwo munsi naciye ikitwa CV application letter n'ibintu nk'ibyo nayo mama menyera yayihishe byose ndabica ndavuga nti mana sinzongera gusaba akazi umuntu guhera uyu munsi dore rero nagezeyo dukora interview birarangira byo bintu byoroshye nange kuvuga icyo twese giye gukora kandi nzi ko abenshi bahita babyumva mu hano wenda nkagira simbizi noneho tusohotse urabona abakobwa turavuga umwe arangije aravuga we se nguziranye nande hano ubwo twe tugiye gutegera kuntuza byari yabereye Kakiriro ubwo nyine ndabisoje ndamase tugiye gufata bisi muri gare hanyuma umwe aravuga ese nyine wazanywe nande n'iki kugira ngo nyine muhane amakuru tugiye bambwiye ngo muri twebwe barafatamo abantu batatu numva ndimo noneho ubwo urugendo rurakomeje umwe aravuga ngo maze ngo urawabazaga ngo ni kazi ni wanjye ngo umana yanjye we ngo ushobora ngo grand frère wanjye niwe boss wa hariya wa gatatu ngiye kumva ngo mama we ngo ni inshuti y'uwo wabanje ngo ni kazi mpita numva mvuye batatu nge sindimo nahise numva nsusumiye barambwiye nategereje ko mbizi neza ko ntari buhamagarwe noneho umwana aje avuga ngo none se wuziranye nande niwe ninde waguhamagaye nibuka ko ari umwana wambwiye ngo bari kudepoza ngo nanjye njye kudepoza ndavuga suriya nawe kandi yaje kudepoza natashye nihebye cyane ndavuga nti ubuse kuki natambikanye nabo niyo mba nagiye ngenyine ntabwo ibi byo mba mbimenye numvaga sha ibyo basaba mbyujuje ari ibintu byoroshye gukora nyine ni ka kazi ushobora kujya gukora n'uwo ari we wese yaba ari n'utarize ashobora kugakora kuko byari biraka natashye nihebye mama arambaza ngo bigenze gute ndangije ndamubwira ntako nta mwene wanyu nta mwene wanyu kuko nta mwene wabo na papa bimeze bite uzajya ugenda kubambaze ngo wazanywe nande muhari byarandenze biranjya ndangije anawe itoki yarangiye ya noneho uwo munsi naragiye nca ibintu byose nyine urumva byagombaga kumva ko nasaba akandi kazi nyine gukuranga nk'umunyeshuri ndangije ndavuga umuntu warangije amashuri ndavuga nti niba nta zina mu muryango w'iwacu rizwi umuntu ashobora kwitwaza ngereka nkuri ryanjye byibura bene wacu bazitwaza iryanjye niyo mpamvu nazamukanye cyane izina rya Bahavu kugira ngo izina rya papa rimenyekane kandi ubundi Bahavu niyo mpamvu iyo umwanyise Bahavu numva yes icyo ntari nashakaga cyarabaye mama ndibuka yari yigeze kwicara ari kureba RTV hato stimade abona izina rya Bahavu arangije avuga ngo cya kindi yashakaga ndumva urumeza runyisha ni byiza cyane iyo waharaniye ikintu ukakigeraho ni ukugira intego intego ni ikintu gikomeye cyane urumva struggle abakobwa benshi bazicamo abana barangije amashuri bari kuzicamo ariko byibuze ko uratekereje uti ukazinukwa ariko ukazinukwa neza ubwo muri icyo gihe cyose wacagamo ni rwose bigira inama yo gucuruza inkweto ego nibwo nahise oya nyine nagiye kubisaba n'ubundi utwo tuzinzi icuruza ego ahubwo
naravuze nti izina rya data rikwiye kumenyekana noneho ba bantu bose bazaga kunsuraho nakoreraga bamwe baravuga wazaba imodo nari gato cyane nganaga nka kuri ya kwa Tracy my sister noneho bakambwira wazaba imodo niki niko gushaka agence njya muri agence yitwa Irebe kicukiro nta n'iminsi namazemo ntago byari ibintu byanjye Irebe yarizwe cyane ariko uburebe ntago byari ibintu byanjye ahubwo byari nk'inzira igomba kuzanyiriza muri sinema ntigeze menya ntigeze nanarota ajya kugwa casting yakonye mu Irebe oya ahubwo twa ba hari agence nanone yahisiza yakorera yagomba gukora kuri Alpha Palace bazamura impano z'abana zitandukanye bakavuga niba ushaka kuba umodo niba ushaka kuba umuhanzi niba ushaka umwartiste ushushanya ego kuko niho nagiye noneho njyewe ngenda nyine nshaka kuzamura ubwo impano y'abamodo ngaho ngezeyo nibwo nahureyo n'umutipe witwa Regis yanakinaga mu ndoto mu minsi yashize we yashakaga we yakoraga amateyatwa uwo bari gukorana arabura njyansanga twambariraga arambwira ati wambara ukamfasha nyine nsimve hano nta performance nterekanye impano yanjye ndavuga mu bantu bose bari hano yabonye namufasha ari ninicariye giye naho ngaho tibiroroshye nakubwira amagambo uvuga hanyuma ukamfasha okay nyine ndabanza biranja ndavuga ibintu ubuse ndagi imbere abantu mvuga amagambo tibiyo byoroshye nuko mbara umfasha ndavuga okay ntacyo mbwira arambwira ibyo ngomba kuvuga tujya kuri stage yabantu benshi barabikunda cyane wow ubavominga neza yego ari mbwiye nyine ako kanya niba wowe aranshimira nyuma yina aranshimira arambwira ati ntunise kuki utajya muri sinema kandi nabonye ubizi isura yawe ukuntu umeze ni ibintu byaguhira ariko yashizemo akantu nashakaga kumva cyane kuko urumva twari tumaze guperforminga iminsi noneho arangije arambwira ngo amafaranga wifuza hano ntuzigera uyabona kandi buri gihe tubona wishyuza bya tari boss kuko dusoje nyine nkaza mu ba mbere nyine bakabona ko njye icyo nshishikajwe nacyo nuko njya kuri stage nkavuye mu kanyishyura ngataha arangije arambwira ati hari ahantu byakorohera muri sinema habamo amafaranga cyangwa muri sinema bizakunda sinegeze ndota nyine ngo nzajya muri sinema n'ubushwa n'amafaranga ntibigenda bite kenone n'umuntu yakunda kunesha oya kuko njye nabaye ikintu ry'imigani ku bantu ukunda amafaranga rwose kwezi kuyakorera abayarezi nawe yanga ntawe yanga ahubwo nuko dukora kenshi ntazi barakubwira bati jya muri sinema tibiza tihamo amafaranga cyane ndabona nta hantu hamo amafaranga kandi bikubitanira aho ko nashakaga ku izina rya bahavu rimenyekana ibi bintu bishobora kuba bizigiye ndambwira noneho numenya ubwo hazabera izo casting uzambwire niko kundagira ama casting yandangiye iyo nagiye mo kuri stade nigezemo harimo abantu benshi ntibyakunda ko bamfata noneho ubwo hari harimo demikenzi irangira njya muri umugabo wanjye ariho arategura ko niho twahuriye bwa mbere wumva ukuntu sinema yari umugisha wanjye noneho muri demikenzi oya iyo yitwaga iyo yitwaga cinkoni zamba bamperezamo akaroretse kangana gute ntanavuga kandi ni fleur wateguraga urumva ntago twari tuziranye yewe na nayikinnye mo tutaziranye oya umuziranenge ahubwo niyo yahise nkastinga impamvu niyo nitabwa ya mbere nuko ndi main kandi nkana yikinamo ibintu byinshi iyo rero urumva na agasene kamwe nakinnye ntanavuga
ariko mbona ko iyo filme ni cyagombaga kuduhuza kuko byo mpema gasende kamafuti niki ariko dutatumenyana twenda tuvugana nza no kubona umuziranenge umuziranenge noneho iza rumugisha kuko niyo yambiye ngo ahandi ugomba kuburi ibaze kuba naracuzaga nyine izo nkweto ku munsi noneho nkahita mbona filme iri bumpembe 2020 ku munsi umwe kandi ngomba kuyikina hafi amezi abiri kuko nari main ni ukuvuga ngo nahoraga kuri set natashye nasinye kontra nagiye gukora casting bamutamo nzana nasinye kontra nagize mu rugo ntibabyemera tura wi tubeshya nago ntisingiye tuzabishima nibi sha ubwo mesene ubwo nibwo nese ninjira navuga ngo mu mugisha wanje wa sinema ye urumva aho bakimara kumpemba yo nese mvuga nti aha niho hanje inkweto mama oya mama wanje n'umunyabuntu burenze kwemera yaravuze ngo ni inzira y'Imana kandi ntivangirwa yarazitanze aravuga tutazongera no kuziro yakurikiza ukazi ukazi niba nsubijwe hari n'abandi bagomba gusubizwa aragenda arasitanga te hari abantu bajya gusenga dafite inkweto hari abantu bagira gute arabahereza numva ntacyo bitwaye batangira urugendo rwa sinema muri 2017 mbangiye muri Stimaine bampa kontra nziza yo mba ndadawagiye ya mwarambuze ariko mu mpanga murambona uri wirengero na buri wirengero ariko mu mpanga murambona kandi nanone ntago navuye muri Stimaine none hobwo njye mu byanjye ariko wavuye muri Stimaine impanga iteguye impanga iteguye wayiteguraga no muri Stimaine yego uvuye gukorera abandi kuva muri Stimaine ntago sinema zari zawe n'ibindi waje gutekereza gute gutangira gukora ibyawe aho ngo ujya gutangira gukora impanga warora amaze kumenya na Frere yego twa yego twetumira imyaka myinshi icyo gihe buri yo casting yabaye no hahise ava urukundo rwanyu ego ya 2015 ni wese wayinshizemo hari bwa castingaga nawe yambonye ndi kuri set nyine nta abantu bashaka kureba love story yacu bagiye kuri Frere Janet iracyanakomeje muraza kumenyeraho byinshi ariko nyine ntabwo si wa castingaga ni Imana yabikoze ni Imana yabikoze bita bigenda nyine gahoro gahoro paka rero nateguye impanga bwo turi kumwe turi kumwe neza ubwo kuko icyo gihe bwo n'ubundi twapangaga ko tuzabana yego byari biryoshye urugendo rwawe ntabwo rworoshye ariko ni nk'urw'abandi bakobwa benshi baba bashaka gusiragurika kubera ubuzima gusanga shima cyangwa se ngashima n'Imana ko wabisohotsemo neza ni ukuri Imana ishimwe buriya rero mugize gutya muramenyanye muri 2015 aratereta natwe tuzabireba kuri Frere Janet uramwemereye uravuga uti rwose nuyu ariko wabanje kumugora ntago byagoranye cyane kubera ko twabanje kuba best friend nyuma nyine twinjira mu rukundo yego njya kumwereka mu rugo uti ntuyu yego ibyo byabaye nyuma ejo bundi tugiye kubana ariko n'ubundi bari bamuzi nk'inshuti yanjye aza mu anniversaire agira gute nyine bamuzi ariko ibyo kuvuga ngo kumwerekana bitaraba yes reka ubuzima bw'umukobwa twabusoreje hariya aho yagiriye amahirwe akagira muri bakinjira mu buzima bwa sinema aricyo yifuzaga reka rero tujye mu buzima noneho bw'urugo twarebye Janet rwose ubonana n'urugo rwasubije amen Imana warakoze amen kazavuke arakana umwana mwiza uzi Imana uzatinya Imana uzubaha ababyeyi akuba buri wese azamenye ubwenge mu ishuri ajya azana bilete nziza iriho amanota meza amen kandi kazakubaganemo umwana kubagana abo umwana mwiza nicyo tukwifuriza ni ukuri ibyo tumwifurije yes tuzi tubibona nyine Frere mugize gutya muri abana Janet wari uri mu bukobwa Janet wabaye umugore wa Frere n'abantu babiri batandukanye
baje gutandukana. Buriya se. Tembo nandi Janet. Ati njye mbona ndi Janet, uri Janet kuri kafure. Nyine sinzi ubwo ukuntu bitandukanye. Biratandukanye. Tujye baduhaye ubukobwa warigengaga, ukumva ugomba gukora icyo ushaka cyose buri kanya, ukumva ko ugomba guharanira iterambere ryawe n'iki. Ariko uyu munsi ntabwo uri Janet gusa, murimo babiri. Ubuzima bwawe bwo mu rugo, icyakugoye ugera mu rugo ni ikihe? Cyo nta kirangura. Igihe kirekire gito ngire ngo icyakugoyerega ni gahunda zihindutse z'ubuzima bwawe, hari zarahindutse cyane ku buryo bugaragara? Gahunda zanjye n'ubundi ko filime sinema bacyayirimo ni iki nyine, ubona ko ntago bitandukanye rwose. Ugira amahirwe yuko washakanye n'umuntu mwumva ibintu kimwe, mukora akazi kamwe, ariko byarashobokaga ko wari gushaka umuntu akubwira ngo singa ushaka muri sinema, komeza ubuzima bw'urugo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, nawe ubwe ku giti cye aramutakubwiye ati ndabasha kuyakorera, ngakorera amafaranga afatika, dufite ibikorwa byinshi twagezeho, yego, ariko for now icara njyewe nkore, akagukura muri ya kariyeri yawe wabyakira ute? Kuko abona bikwiye ntacyo byantwara. Ubwo urumva yabanyereka ahangaha hazavibi hazagira gute? Okay, ngaho sinema yivemo none ukora ibi. Ukora ibi? Va muri sinema wicare dukomeze ubuzima. Uwo nzi ntago yatumanisha. Ntago nabitekereza. Ni umugabo uharanira gukora? Ego. Nta shambona nyizera nk'umukozi kandi aziko nshoboye. Nawe buri ntajya yumva uwo mu Janet utari ufite ubwenge mu ishuri uwo ari we, ntago abyumva gute se? Ugeze kutubwira uti umugabo wanjye ni umuhanga kandi ni umunyabwenge, dusesengura ayo magambo yose, unadusesengurire Fleri. Mujye kuri Fleri and Janet, mujye Fleri uwo ari we, murikore subscribe, mujye mubasha kureba udukoryo bafite n'icyitwa Cook with Fleri and Janet, n'ibindi byinshi. Ariko kurasaa mudusobanurire ngo uwo munyabwenge, uwo muhanga, mutubwire imbere yawe n'abadukurikiye. Hari ubuhanga akenshi turabwiga mu ishuri, ariko noneho ubwenge karemano akaba aribwo dukenera cyane kurusha ibyo twiga mu ishuri, kurenza ibyo twiga mu ishuri. Ibyo twiga mu ishuri biradufasha, ariko iyo umuntu adafite ubwenge karemano biba biteye ubwoba ko hari n'ubwo buhanga wazigera ubona. Ni nka kwa kundi bavuga ngo bize ngo injiji nizizi, nuko bo akenshi avuga ngo nta bundi bwenge afite uretse ubwo yahashye mu ishuri. Ego, ariko we ubwo bwombora bufite, sibyo? Mu ishuri yari umuhanga, ubwenge karemano rwose. Rero impamvu nshimangira ko afite ubwenge nuko byonyine nanjye mbibona ko afite ubwenge. Icyo ni cyo cya mbere, kuko hari benshi nabonye ko ntabwo bafite cyangwa nanabibona. Ubundi zari udafite ubwenge? Bafite ubuhanga ubwo ya disipurine yigishwa n'umubyeyi, agukubita agira gute, ugomba gucishwa imbere y'abashyitsi, ugomba kugira gute, ariko uzasanga hari umwana wibwiriza ibyo bintu utafashe igihe utagize gute. Ni ukuvuga ngo uyu mwana bafite ubwenge. Hari umwana ushobora utigeze wigisha guteka, ariko wataha bwije ubona ni ugasanga yariye. Wabigenje ute? Natetse umuceri ugasanga wenda yawupfubije, yagize gute ariko yidebriye kabisa, kandi ntabwo agiye mu baturanyi. None se urambwira gute? Uhita ubibona. Baba batandukanye na wa wundi uvuga ati nta kundi ndarindira mama niki, kandi wenda afite ubwo bwenge bwo mu ishuri nta cyumunenga, ariko mu rugo ntago bigenda niki. Rero ubwenge bwe bwo ndabubona, uretse nanjye n'abamusanga benshi nanjye ndabiha
na urabihamya rero nta byinshi nayo nange ndajya ntungura ku maide imana ishimwe cyane imana yarakoze kumuguha amen ishimwe binganeke sha ndashimira buri munsi vraiment imana yarakoze yampaye umugabo umutware umutwe untekerereza hahandi na niyo haza mona bwa bwenge buki ntago mwabubona uze mwabubona arawu protecting akawisha haratiye rete ko nyine twahuye naye narabaye umunyabwenge narakuze narajijutse meze neza tugiye mu bijyanye n'akazi ukora ndavuga muri sinema usanga benshi bitana ba mwana sine muri sinema gusa no mu bantu bose bari mu bijyanye n'ubuhanzi no mu Rwanda wegera abahanzi nyarwanda ntago duhana support wegera abanahanzi babahanzi ba sinema ntago duhana support wegera ba muzika gurutyo mbese usanga ibintu byijyanye n'ubuhanzi mu Rwanda tuvuze filme tukavuga baririmba tukavuga uguti bari bamaze kugera hejuru usanga badafite akaboko aho hasi cyangwa se bari mu bwabo binjiranye mu gasanga bararyana ugasanga nimihari muri sinema izo scandals zigeze kugeraho zo gutanga support kuri bagenzi bawe zo kutumvikana bagenzi bawe mubona muri sinema cyangwa se muri industry muhuriyemo kugeza ubu ntango twebwe turabona ibikorwa byinshi muri sinema byatuma umuntu avuga ngo ntago umuntu ampereza support niki nta ntibiragaragara mu navuga ngo ku buryo buri muntu yabiveho ahubwo akumva ni ikintu gikomeye cyane turacyubaka ibintu byinshi ntago rero urwo rwego turarugeraho ngere ngo impamvu ibaho mu bahanzi nuko umuziki umaze igihe kinini kandi ubona ko wahamye cyane kurenza sinema abifuza support yanyu wenda bari hasi mwabafasha iki n'abantu bari muri sinema sha rero ubu ngubwo hari igihe uvuga ati tuzabwira nidukora ama casting n'iki ariko nk'abantu babibona mu mpanga harimo abakinnyi benshi kandi bashya kuko twagerageje kuzamura impano pe amasura mashya ataragaraga muri sinema mu myaka ya nyuma n'isi dutuye nuko twirinze nyine kugenda dufata n'ubundi babandi bari basanzwe bazwi rero ntago nakwizeza buri muntu wese ko azaza muri projet ya Bahafrika Entertainment kugira ngo azamuke ariko hamwe no gusenga nda tuzabona abandi ba producer benshi bashobora gukinisha abantu benshi. Kuki company yawe yise Bahafrika? Bahafrika n'ubundi ni Bahavu na Afrika nyine ubwo numvaga ibikorwa byanjye byose bikwiye gukwira muri Afrika byibura. Niba mbuze inyuma ya Afrika ariko mbanze mfate iwacu muri Afrika bamenye ibikorwa byanjye. Nari ngiye kugana nawe ndadusoza kuko ndabona ikirere gitangiye kutatwemerera. Iyo tuvuze sinema iyo tugiye mu bindi bihugu bitwegereye kusanga bo bagira gutya bagaturitse ikintu kabona nyine barakora imbaraga baragira gute nka baha Africa Entertainment cyangwa se na projet mukorana nazo n'abagushyigikiye ndabizi ko umugabo wawe mu rukundo mufitanye akuba hafi cyane mu bikorwa byinshi n'akazi kawe intego yanyu turebye ibikorwa byawe biri imbere yacu tuzategereza nimara kwibaruka amahoro avuga uti nongeye gutera intambwe gushakisha muri kariyeri yanjye mfite urifuza ko ibikorwa byawe bizagera kure hangana iki ariko nanone gute iyo umuntu avuga ati mfite kuzagera kuri reya modoka agomba gutera intambwe zingahe kugira ngo ayigere ibyo nibyo tubahishiye kuko turashaka ko byaguka bikarenga ko dukora projet ziza mu Banyarwanda gusa ziza miki abantu bari hafi yacu gusa turagira ngo natwe turebe ko byarenga imbibi byibura turebe ko izindi projet twakora zagera kureho sikaringa u Rwanda niki rero nibyo tubahishiye umwaka uza nidukundira rwose turahita tumurika ibindi bikorwa That's good ndizera ko nakomeje kubararikira Fleury and Janet channel ni YouTube channel ariko kandi amakuple adukurikira ashobora kuza guteka cyane mana we ni karibu baze duteke ikibazo cyaje gutekeye gutegera gufata couples nanjye ubwanjye mwarantekesheje na wa wundi tubana muri abantu beza cyane ni ukuri chapati
natangiye mbivuga ko bankoreje isoni ngo sinzi guteka. Ariko ubutaha uzadukorera ipirawu. Ese kuri amaze ngo nzakora ubugari ukanga wese tukazakora ubugari. Ubugari ushaka ipira. Ubugari ucumbu cyarekare. Ese ongera udutrebe ute? Usi kwano ucumbu. Ikintu kigeje rero umwe kuri kuri atariho. Ngiye gusaba ubugedere bicara gutya. Eh urashe oya areka ukurugisha yandicyo kibazo. Ariko ubundi umva na gucumbira ubugari. Niki cyakugoye kimara gusama? Eh ingorane zibamo cyane narasinziriye nabyo ndi ntasinziriye ngire ngo mu myaka ingahe yose ishize narayo buri kanya ngasinzira ubu ntago ari cyane ubu ntago ari cyane ariko narasinziraga cyane urebye nicyo kintu cyambangamiye cyane cyatumaga ntakora kurya ehe ibi biryo byose narababanje ndabizinukwa nkanwa amata gusa ariko ubu ngubu nge mbahaye uhamya ibintu byose ndarya ndarya kabisa bana we ufite amatsiko menshi yo kumubona papa afite amatsiko menshi yo kumubona mbese twarashyushye mu mpanga seri harimo Tracy umukobwa wa mama Tracy na mama Tracy na mugabo ni murumuna wawe muri casting mwakoze kuki mwakoresheje Tracy no kugira ngo famiye nayo yiteze imbere mu bijyanye n'akazi cyangwa abona we kubabibona babona ko ntago a force kuba akina neza rero kimwe cyo nuko nabonaga bikunze abishoboye rero kumukastinga ni ikintu cyanyoroheye cyane ko ni rya zina Bahavu ntago ntinya kubivuga nubwo nyine kuba naragize amahirwe yo kuba afite iyo mpano narishimye cyane ndavuga nti ngwina kuko urumva arangije uyu mwaka yego yakinaga kiga muri seconde ubu ngubu rero nibwo agiye no kugaragaza impano ye cyane Tracy tuzamubazanira mu minsi iri imbere atubwire experience nawe atubwire ukuntu byajemo Janet wakoze cyane unaye wakoze cyane gutaha kuri party 2 tuzabaniza bicho tuzaje tura umwana si mwakoze cyane akurikiye Mario X Media Bahavu Janet kakazi ya kinyarwanda ni usanase ese ubundi munasa koko papa wagiye turasa wakundi mugabo yarambwiye ngo uri byombi umugabo nyine kwikubwiye abo no mubeshye ari hehe frere ntese reka nkubaze umugore wa wundi ni kame ni keza ngo ubona ajya mbera byombi yaaaa mbera keza ajya mbera kame ariko byose ni ibyanjye ndabikunda so ni byiza cyane wakoze kutuganiriza Bahavu usa na se Janet iyi ni Mario X Media twebwe rero amatsiko tajya tujya kure naho mu kanya